numva muri njye aho nicaye mu ntebe nkajya mvuga ngo uriya mwana no kuvuga ngo sinongeye no gusenga ntabwo nigeze kongera kumva icyo bavuga ahubwo natekereje kuri uwo mwana ushaka kwiga akaba asabye itike bakaba ntacyo bamubwiye ariko jyewe mu gitondo bakaba bampembye amafaranga 600 napfundika ku gitenge turasenze rero iteraniro rirangiye nahise nsohoka mu muryango wa mwana anyuzemo tutamusanga hanze ndamusuhuza ndamubwira ntese wa mwana we iwanyu ni hehe ati ni Nyamagabe ariko ndamubwira ngo tujyane mu rugo buriya urabimbwira tugeze mu rugo kuko nturanye n'urusengero nibwo nahise mfata rero biriya biceri 600 mbipfundura ku gitenge ndabimuha nti ntaya mfite ibihembo waje guhabwa bitewe n'ayo mafaranga 600 uburyo ubwo bufasha burya tujye tuvuga ngo ni amafaranga 600 ntitukayumve nk'amafaranga make yari menshi kuri mama Marigarita kuri mama Kwizera ariko nanone navuga ngo yatanganye umutima mugari ibihembo eje ntihaje kuguha yego kimwe n'umuryango wawe ndavuga wowe Queen Marigarita cyangwa mama Kwizera wowe n'umuryango wawe bazakwishyura itike y'indege yego uzasohokera mu gihugu bazakumenyesha nyuma yego hano ntubirarenze abantu benshi cyane ntibarakandagira mu ndege ntibanayibona bayibona mu mafoto kuri televiziyo wowe bimeze bite mama umukirere wowe bimeze bite nawe urabyumva ntabwo mbyumva urabyumva nawe ibyo bintu bigutunguye wari wagiye mu ndege oya ntabwo urayijyamo abantu benshi ntibarayijyamo ngeze ko ikintu cyo kuvuga ngo urajya mu ndege ni igihembo gikomeye pe cyane ni igihembo gikomeye harya nta mundi nta kindi nibagiwe wenda tutarajye mu byose na telefone na telefone na miliyoni yego yaguhaye kugira ngo ushake icyo gukora ubuzima buhinduke n'ukuri pe ibi ni ibihembo bikomeye cyane ni ibihembo bidasanzwe wenda tutajya no mu bindi byinshi cyane tumaze kuvuga ibintu bihembo byose uzahabwa hari indege hari gusanirwa inzu hari ibikoresho hari internet hari gusohoke muri hotel ikomeye cyane no mu mujyi wa Kigali wifuza muri buri weekend yego muri buri weekend hari kurira indege ukajya mu gihugu uzamenyeshwa ugatembera ukareba ibyiza by'isi kuko hari igihe ibyishimo bikurengana n'ukabura ukabura icyo ukora ndihangana ariko nanga kurira muri kamera nurese mbwira iyo watekerezaga ko ibi byose biri gukorwa kubera amafaranga 600 wahaye Eugene Uwimana wari umukene akaza kugira uburyo nawe ahindurirwa ubuzima akaba ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari ukuntu ameze watekerezaga iki watekerezaga iki ku buzima numvaga burya ubundi ikaze mu kiganiro inkuru yanjye uyu munsi nk'uko muri kwibona turi kumwe n'umubyeyi mwiza cyane yitwa Vuguziga Marigarita ariko nanone yitwa mama Kwizera agenda aza gukwesha mama Kwizera cyangwa Queen Marigarita nk'uko muri kwibona by'umweko kuri esharpe yambaye muri kubona ko anambaye by'umweko ikamba n'umubyeyi nyine ukwiye ikamba rya kibyeyi n'umubyeyi twakiye mu kiganiro inkuru yanjye mama Kwizera tugwe ikaze mu kiganiro amakuru kumwitonzi cyane nyenda chokoza n'abantu bakuru sibe kurengera ntabwo nshobora igihe wana nabikora ntabwo nabikora uno mwaka se utangiye gute bimeze gute mwaka nawe utangiye neza yego uyu mwaka nta bibazo mbwira usanzwe mu buzima ujya kutangira rero urumva ari iki kidasanzwe navuga ngo wotangiranye nawo natangiranye nawo ikidasanzwe ni amakuru ya Eugene naherukaga muri 2000 yego Eugene amakuru mashya nawutangiranye yego niyo makuru mashya wotangiranye amakuru mashya nawutangiranye ya nise Eugene ubundi wenda turaza kumugara ko mu buryo bwihariye tutarajye kuri Eugene
mbwira ukuntu wenda muri iyo myaka wari umaze ese wari ufite ibyishimo byuzuye wumvaga umeze neza ibyo ari byo byose buriya iyo umuntu asenga imana burya ahora muri we yuzuye amahoro kuko iteka uhora wirinda icyakubuza amahoro yego kandi yesu yarazanye no kuduha amahoro kugira ngo ugire amahoro rero nka mama kwizera byanze kunze twaciye mu bintu bikomeye nk'abanyarwanda nawe ku giti cyawe waciye mu byawe byatuma wenda ushobora ko wabura amahoro kugira ngo ugire amahoro yuzuye kugira ngo wumve utekanye muri wowe ubigenza gute yewe ubundi jenoside irangiye numvaga nta mahoro kuko sinari nzi gusenga ariko bibayeho muri 1997 gutyo nibwo ninjiye mu nzu y'Imana ndakizwa maze gukizwa rero ikintu cya mbere cyatumye n'uyu munsi numva ntava kuri Yesu uretse ko ubu ngubu ibyari kumunkuraho byari byinshi ariko ubu ngubu noneho ahubwo bituma byatumye dushaho gukomera no kumwikomezaho Yesu yangiriye neza rero nakiriye agakiza ntasinzira ndi wa muntu uhora numva mbabaye ariko bukeye maze gukizwa umva ubuzima buragarutse ubuzima burakomera nubwo bwabaga bukomeye ariko nabonaga Yesu ukomeye kubirenza icyo gihe niki cyakubazaga cyane niki cyatumaga ubura ibyo bitotsi kubura umupfakazi ubwabyo ugapfakara ukiri mutoya nari mfite imyaka 30 no kuba nari nasigaranye impinja urumva se ayo mahoro yari kuva hehe uretse ayo Yesu atanga amahoro yari kuva hehe wa mugani uretse ayo umwami Yesu Kristo atanga mbwira icyo gihe rero amajoro utagiye wibagirwa mbere yo gukizwa ntayahe hari ijoro ya twari duturanye n'umugabo w'umudiregiteri noneho icyo gihe iryo joro ntazibagirwa habaye nko mu gicuku nka saa 8 saa 9 umugabo azamutse hari imbwa iramumokera imumokeye avuze induru avuga ati mama ari ndapfuye kandi yari umugabo ufite abana ubwo icyo gihe rero iryo joro sinzaryibagirwa kuko nubwo byari bimeze gutyo narabyutse ndaseka seka umugabo urimo uvuga ngo mama ndapfuye kandi batari kumwe iryo joro naryo ntabwo nigeze nsinzira ntabwo ugize usinzira ngo nigeze nsinzira kuko naraye mbyibazaho ngaseka wumva umuntu w'umugabo uvuga mama ndapfuye byumvikane ko nyuma jenoside ntabwo byari byoroshye ubuzima ntabwo bwari bworoshye reka tumaze nta nticyari kubworoshye uretse Yesu uretse we njya uguraza kutubwira impamvu ari Yesu wenda mbere jenoside mwari mubayeho gute navuga ngo ubuzima bwa mbere ya jenoside n'ubwa nyuma jenoside kuri mama kwizera butandukanira hehe butandukana ko nabikubwiye nari mfite umugabo nari mfite abavandimwe nari mfite n'inshuti twabyirukanye nari mfite n'izo nari nakereye maze kugera mu rugo ubwo rero urumva nari mfite ababyeyi mbega aho nageraga hose nahoraga n'umbwira ati mwana wanjye aho ngeze ati inshuti yanjye aho ngeze ati umwana twabyirukanye urumva aho ibyo ubwabyo noneho nza kwisanga rero noneho jenoside irangiye nta n'umuntu nzi nkabona n'ubu n'abo nzi babaye abandi ba kubera umubabaro ngayo nguko ntabwo byari byoroshye pe n'uyu munsi ntabwo byoroshye sibye Yesu nk'uko wayitubwiye gupfusha umugabo ukiri umujene ufite imyaka 30 y'amavuko cyabaye igikomeye kiremereye gute kuri wowe cyabaye ikintu kiremereye cyane nawe urabyumva byarandemereye
wenda ku muntu ushaka kumenya ngo byakuremereye gute niki cyakugoye ubwo urumva ukimara kumva inkuru yuko wapfakaye uracyari mutoya afite abana bato cyane byakugoye gute mama kwizera ndakubwira se ngo byarangoye cyane kubyakira byarangoye kubyakira byarangoye kuko nahise nzana i Kigali basaza banjye ubwo baraje bo bahita banzana i Kigali urumva n'ubuzima bw'i Kigali ntibuba bworoshye kuko nta n'akazi nagiraga uretse nyine gukora imirimo by'amaboko byumvikane ko ugifite umugabo wari ubayeho mu bundi buzima utajya muri ibyo byo gukora imirimo y'amaboko ibyo byose nabyigishijwe n'ubuzima nibihe byanze kunze ya uza no kubura abavandimwe bawe muri genocide yakoroye abatutsi kibi kindi gikomeye cyane ariko icyo yego cyarahaje ariko abanari nasigaranye bagerageje gusa n'abandundarunda kuko ni nabo bahise bavuga bati kugusiga ibutare ejo wenda wazahura n'ibindi bibazo ngwino tugende kuko umwe hari musaza wanjye wari utuye Nyamirambo hariya munsi yo kwa Gisimba ubwo rero abo ngabo babiri bari abasirikare bahise bamunzanira turabana kugeza ubwo umwe arangije gukora ikosi hariya i Kanombe aza gutura mu Gatsata ahita azana mu Gatsata mbega dutangira ubuzima gutyo yego ubuzima bwa gisirikare nabwo ntabwo bwari bworoshye icyo gihe kuko nta mafaranga bari bafite kandi ubuzima bw'i Kigali ari amafaranga kana ntabwo byabaye ibintu byoroshye ku buzima bwawe icyatumye wende ujya no mu mirimo itandukanye ari naho waje kwinjira mu rusengero harimo n'ubukene no kubaho mu buzima butoroshye bwakugoye gute ubuzima bwo kungora urumva bwari bungoye basaza banjye bari abasore icyo gihe bari abasore wari ufite umugore n'uwo nguwo mukuru kandi noneho abo ngabo bari abasirikare bose baje gushaka bahise bashaka kuko bose bari abasore bahise bashaka ubwo bamaze gushaka ntabwo wajya kubwira umugabo ufite umugore we kandi nawe nta gifatika afite ngo menye ubuzima bwanjye byanze kunze byari ibintu bikomeye ntabwo byari byoroshye kuzaho kugira wa mubyeyi navuga ngo wari uri mutoya ufite umugabo ufite abavandimwe ufite ukuntu wari ubayeho mbere ya Jenoside yakorewe abatutsi ukaza kugira wisanga wabaye umuyede nyine ntabwo ari ibintu nabanje no kugira ibyo byo gukora ubuyede nararebye nsanga sinize byose nize primaire nsanga sinize nsanga no gucuruza nacuruza bigahomba kubera ko niba ucuruje ikintu cyose kiri buve kuri cya gishoro kandi wenda washoye ntibiguri ku munsi ukarya ukarya n'igishoro noneho nza kubona ubuzima abana bashobora kurwara bwaki ndavuga ntireka nkore ubuyedi mbega niko kazi kabonekaga batakundaga abantu benshi batakundaga niho wagendaga waba ufite igikarayi ntibakwima akazi kujya gutya rero nyuma y'ubuzima butoroshye nyuma y'ubuzima bugoye nyuma y'ibibazo nyuma ya jenoside akorewe abatutsi ubuze ababyeyi ubuze abavandimwe ubuze inshuti nk'uko wayitubwiye ubuzima bugiye hasi pe uza kwisanga uri mu nzu y'imana niki uza kwisanga uri mu nzu y'imana yego niki cyagukure kujya mu nzu y'imana kujya mu nzu y'imana nagiye hari umumama twari duturanye bamwita mama Florence ubundi amazina ye ni Mukaremera Eugene n'undi mugabo wari uhari bitaga Buhigiro John abo bantu bombi rero bari bara nabagezeho abo bagabo naje kuza kwimukira tuvuye mu mazu y'amabohozanyo ba nyirayo baje
noneho bampa ikibanza muri cyage batangaga ibibanza bya TTP bampa ikibanza kuri ako gasozi mvuye aho bita kwiseta ngiye aho bita rwinyana hari hatuye umuzungu kuko gye nturanye n'isambu y'uwo muzungu ubwo rero baza kuza kuduhe baduhaye ibibanza urumva niba bari bampaye ikibanza nagombaga kwimukiraho ikibanza kigiye kandi n'amazu ko banyirayo bari bayadusohoyemo ndagenda rero mpageze mpagera nyine n'abo bana batoya n'intuza ariko abo nsanga batangiye gusenga nareba mama Florence kandi abandi waramubwiraga nk'ikibazo ukabona kubwiye nabi mbega umuntu agasigara yumva atinya abantu kuko abantu bavugaga nabi umuntu wamubaza ikintu akagusubiza uko abyumvise ariko mbona mama Florence aravuga neza mbona n'uwo Buhigiro John nawe mbona aravuga neza mbona n'abantu b'Imana mama Florence yaje kumbwira yari afite na robin akampa amazi ntitujye kuvoma ntabwo twajyaga kuvoma kure yaduhaga amazi mu rugo arambwira ati ntuzagwe mbega mbona amfashe nk'umuvandimwe amfashe nk'umuntu ufite imbabazi ndavuga ni wa muntu ubukenza kumenya ko asenga ariko uko agiye gusenga akambwira ati ngwino tujyane gusenga nkamubwira ntewe nta mwanya mfite ntibura tuzajyana ubutaha ubukurikiyeho gutyo uwo John nawe wari mwarimu nawe ati nyaboneka akaza ibyo bita amavuna akaza akamvuna akambwira ati ko waje ukajya gusenga ko nta kindi kizaguha amahoro ati kubona twese dufite amahoro kandi tutarabuze ibibazo ati waje tukajya gusenga umunsi umwe rero turajyana njya gusenga mbega natangiye gusenga 2008 mu kwezi kwa 12 batari 2017 ariko nabatijwe muri 1999 kubera ko nabanje kujya ngenda watangiye gusenga muri 1998 ahubwo yego uza kubatizwa 1999 1999 yego kuko naravugaga nti ntajya muntuza ntajya mu barokore nkagera nkazavamo nti kandi ntimbona abantu bajyamo bakabivamo yego nkavuga ngo reka mbanze ndebe ikingora kizatuma ntabasha mbanze mbariho nsengera yego ubwo rero nibwo muri 1999 mu kwezi kwa 12 ku itariki 24 nibwo nafashe umwanzuro wo kubatizwa kubatizwa kandi mbona ari byiza ijambo ry'Imana ryazamo nkumva riranduhuye yego nkumva riranduhuye nkumva nguwe neza mbega ngataha ariko ndasenga ndavuga ngo kugira ngo nemere ko nzabatizwa nkaguma muri ibi bintu yego nuko mana umpa ibitotsi mana yampaye ibitotsi rero kuva uwo munsi kugeza n'uyu munsi ndyamye sinjya ngira ibinkangura isaha yose ndyamye ndasinzira mbere gusinzira byari ikibazo uza kugera aho nonye kugira ibitotsi nk'ibya mbere icyo gihe wahisebaga yego nararaga nkanuye nyine n'undi nari ntarasinzira ukimara kubatizwa ibitotsi byaraje ahubwo byaje mbere y'uko mbatizwa mbere kubatizwa yego kuko nari narasabye Imana ikimenyetso ko nimbona nsinzire nkagarura ibitotsi byanjye bya kera yego sindare ngeze numva bavuze induru sindare numva mbega ibintu byose byabaga nijoro wagira ngo ngandije nshinzwe umutekano uwo mu gatsata yego ariko Yesu aje byose biragenda mbese icyo gihe mama kwize watekerezaga iki cyatuma kudasinzira umva nawe natekerezaga abana bazakura bate se ubu buzima bw'i Kigali nzabushoboza iki mbega nawe nk'umuntu uri wenyine kandi afite inshingano twakagombye gukora turi babiri nkaba nzikora ndi jyenyine yego ntabwo bari bato cyane yego byari igikomere cyatuma kudasinzira winjira mu nzu y'Imana utangiye kubona ibitotsi nibura se waje no ku waje gushobora kugira ya mahoro mu mutima nahise nyabara buryo ubundi ufite amahoro byose biraza yego iyo ufite amahoro yo mu mutima waba wahuye n'icyo gikarayi wikoreye kisima niyo najyaga gusaba akazi k'ubuyedi ahantu natangiye gukorera ubuyedi ni twarimo twubaka urusengero dusengeramo ubu ngubu niho nagiye nsaba akazi
barambwira ati se uzabishobora ntizabishobora akazi babona ndagakoze nari mfite imbaraga ndakora nari ngifite imbaraga kandi noneho nkora nkagakora numva nishimye kuko noneho ibyo ari byo byose nagaburira abana n'igikoma bakakibona nkabona n'isabune yo kubakarabya kandi icyo gihe hari na hafi yo mu rugo kuko nabaga nkora ariko nananyaruka nkareba ko bameze neza uko bimeze byumvikane ko ubuzima bwe bwaje guhinduka bitewe n'urusengero bitewe n'Imana ku muntu wakubwira muri kano kanya kugira ngo umusobanurire utangiye uvuga Yesu ku muntu wakubwira ngo umusobanurire Yesu wamusobanura gute namubwira ko Yesu ari byose cyane cyane rero ko ari umugabo w'abapfakazi akaba se w'impfubyi kandi noneho koko kandi ibyo bintu abikora neza cyane Yesu abikora neza kuko ikintu cya mbere kandi burya abantu benshi babuze ni amahoro burya wabonye amahoro ubuzima bwose ugezemo wumva ufite amahoro kandi ukishima no mu mibabaro yacu tukishima ukumva urishimye ukumva ko Yesu ahari ukumva ko abo bana agomba kubarinda akabarinda uburwayi ugasenga abana bagakira ugasenga abana bakajya ku murongo ugasenga abana bakajya mu buzima murimo bakabwubaha nk'uko nawe ubwubashye cya gikomere cyaje gukira igikomere cyo gupfakara uri muto igikomere cy'ubukene igikomere cyo kubura abavandimwe igikomere cyo kubura ababyeyi umaze kujya muri Yesu nibura cyarumutse cyarumutse urakiri umva narakize numva ndi muzima kuko amahoro atanga ubundi aruta byinshi uza kujya gutya rero uza guhura n'umusore warufite ubukene ugomba kujya ku ishuri yari umwana Eugene Uwimana yari umwana ntabwo yari umusore we mbwira uwo munsi kuntu hari umeze wabyutse ute kugira ngo ujye mu rusengero kugira ahuye n'umwana w'umukene wifuza kujya ku ishuri yabuze ubufasha urumva uwo munsi urumva icyo gihe twarimo dukora ku rusengero ariko noneho kubera ko twari twatangiye kurusengeramo ubwo urumva imirimo yarahagararaga tugasenga ejo bakazongera harimo n'ibikwa harimo n'ibintu byose mbega uko twakoragamo noneho ejo naraza aje aza nk'uko abandi bose bazaga bagasaba ati nabuze itike ijya mu ntara iwacu icyo gihe hariho ubukene umuntu abakristu ufite amafaranga akatanga uretse ko uwabaga afite n'ijana yabaga akomeye kuko hari n'igihe umuntu ashobora kumara icyumweru atarabona n'iryo jana kandi ariho ubuzima bukomeza uwo munsi ndabyuka mbega urumva ahantu ubonera amahoro nawe wumva utahabura ndabyuka mu gitondo ndavoma nkora ibyo nagomba gukora nkarabya abana abo dushoboye kujyana turajyana abashoboye kujya ku ishuri bajya ku ishuri njye tugeze mu rusengero rero iteraniro rigeze mu gihe cy'ibyifuzo ejo narahaguruka yari akana yari ataraba n'ingimbi yari umwana uretse ko yari muremure ariko yari umwana arahagurutse rero ati mfite icyifuzo cyo kuzajya ku ishuri atari ko ati nta tike mfite ubwo yarahagaze ntihagira ugira icyo amusubiza aragenda asubira mu ntebe aricara ariko numva ndagize numva uwo mwana ushaka kujya ku ishuri kwa bana bari baranze no kujya ku ishuri abana bari barananiranye biriya bihe noneho agashaka kujya ku ishuri kandi yavuze ko ari n'impfubyi nta n'umuvandimwe numva muri njye aho nicaye mu ntebe nkajya mvuga ngo uriya mwana ni ukuvuga ngo sinongeye no gusenga ntabwo nigeze kongera kumva icyo bavuga ahubwo natekereje kuri uwo mwana ushaka kwiga akaba asabye itike bakaba ntacyo bamubwiye kandi wenda simbizi wenda nta nayo bari bafite sinavuga ko bamwimye kuko sinari mu mifuka yabo ariko jyewe mu gitondo bakaba bampembye amafaranga 600
Ndapfundika ku gitenge. Turasenzera iteraniro rirangiye nahise nsohoka mu muryango wa mwana nyuzemo tutamusanga hanze. Ndamusuhuza ndamubwira ntese wa mwana we iwanyu ni hehe. Ati ni Nyamagabe. Ariko ndamubwira ngo tujyane mu rugo buri urabimbwira tugeze mu rugo kuko nturanye n'urusengero. Tugiye mu rugo nuko none hambwiye ambwiye ibibazo bye mbega ubwo nibwo twanaganiriye noneho mbega numva ko nta n'uwo kuyaka yari afite kuko na mushiki we babanaga nawe yari akiri umwana kandi nawe ashatse vuba aribwo bakigera mu Gatsata munsi y'umuhanda nuko ndamubaza maze aho batuye arahambwira ariko noneho ndavuga noneho ndavuga nti ariko burya no kwirebaho ukitindaho ntago ari byo uretse ko ari n'umutima w'umuntu ariko nta nubwo ari n'ijambo ry'Imana ntabwo ryakomera kugira ngo wikunde kunda mugenzi nk'uko wikunda kandi noneho ukora icyo ugomba gukora utitaye ku byo ubona nibwo nahise mfata rero biriya biceri 600 mbipfundura ku gitenge ndabimuha nti ntaya mfite ariko turagumya turaganira nibuka ko hari umugabo uhaha ubwo hari umwana wa musaza wanjye bari barakubise mu mutwe yabaga muri SOS namujyanye muri SOS bagiye kumumvuriza bamuzanye bahita bavuga batese nabafite ntabashoboye nabwe ntiyishoboye uyu mwana umugaye gutya nimumushyire mu kigo arerwe n'abandi bantu ubwo rero ariko twageraga ukuntu twabajyanaga bazaga muri biri vakansi noneho tukabajyana noneho umugabo bita Silas umwana wa musaza wanjye akaba yabanaga n'umwana wa mukuru we niba atari wa mushikiwe barabanaga noneho babaza mama wabo witwaga Nonsi yatabareraga abana muri SOS atese ati umwana wazazana na Goreti muri vakansi ninde ko Goreti aza mu rugo tudahari umwana akasigara wenyine atewe ati nazakubariza uwo bita mama Kwizera ataje kumutwara tubwo ngubwo akagize twajyaga kubatwara rero Silas rero arabimbaza Silas turahurira muri SOS anambwira ko avuka Nyamagabe Bujene nawe yarambwiye ko avuka Nyamagabe nanjye mpitamo mbega umwana ajyayo njya no kwa Silas ubwo najya no gusura umwana kwa Silas abana mbega Goreti namo n'uwo wa musaza wanjye witwa Korodine ndagenge kubasura ubwo mba nabonye kwa Silas ariko kuri SLS nabo bakaba baduhaga ibikoresho by'abanyeshuri ariko batangaga n'itike ariko narambwira Bujene nti noneho ntuzaze tujyane Kakirejo kuvuga hari kwa gatanu kwa gatatu ku cyumweru uzaze tujyane tugende tujye kuba unjye kugusabira ibikoresho wenda baguha n'itike fashije yo ibyo yaranabimuhaga murabyumva ariko nkavuga nti ibyo byose banamuha uzi ko icyo gihe bajyaga banabibaha binatinze ugasanga nk'ubwo abijyanye byari kuba bimworoheye cyane nibwo twagera tujya muri SLS baramwandika bamaze kumwandika turakomeje tugiye kwa Silas ndamubwira nti reka tujye kwa Silas nti ha Silas nti nuwe wanyu Nyamagabe nti wenda wasanga nawe yambwiye ko nta muntu agira wenda uri na mwene wabo nuko najyanye na Bujene rero turagiye tugeze kwa Silas ubwo nibwo Silas yatangiye kujya muha itiki ngayo nguko byumvikane ko ntabwo ari amafaranga 600 gusa wamuhaye wamuhaye n'ubundi bufasha ahubwo bisanzwe bw'ubuzima ntabwo ari amafaranga 600 kugira ngo uwo muntu umufashe ntabwo umuzi umubonye mu rusengero bisanzwe hari benshi cyane bafite ibibazo ariko kuvuga uti uyu mwana amufashe ntumuhaye 600 gusa uramukurikiranye no mu bundi buzima mujyane kuri SOS mujyanye kwa Silas aramufashije ibyo bintu bikuye hehe ubitekereje ute ariko ubundi hari ikintu burya no gukizwa hari ugukizwa ugukizwa ni icya mbere noneho no kurerwa ni ubundi hari ukubanza kurerwa noneho ukazakizwa nyuma ubundi papa wacu nta muntu wajyaga mugeraho umuntu wese wabaga afite ibibazo nabonaga abantu benshi babaga bafite ibibazo barazaga iwacu kandi papa akabikemura ntacyo yitayeho
noneho mbonye bujene yego nk'umwana washakaga kwiga abana baranze kwiga asaba ubufasha bw'itike ntabwo byo ari byo byose ntabwo nagombaga kugera ngo nitekerezeho ntekereze kuri amafaranga kuko ayo mafaranga n'ubundi ntabwo yari kunkemurira ibibazo nari mfite ariko bujene yari kumukemurira ikibazo cyo kujya ku ishuri icyo rero nicyo nahereyeho nyamuha numvaga iyo nza kugera nk'ubufasha bufatika buje nimba naramukomeje ariko ajya n'abanye ntambaraga cyo gushaka imbaraga aho ziri nanone izo nari mfite naho zari zigarukiye nta kutarugize warutanze ibyo ufite byose Jeanne yaje kugenda ntimwongeye kubonana yaje kujyaza akiga mbega akiga akiga secondaire yajyaga zaho kwa mushiki we akaza akaca mu rugo akansuhuza yasanga mpari bikaba ari byo yasanga nagiye muri iyo mirimo yanjye agasuhuzanya n'abana kuko n'abana bari bamuzi nk'umukuru warwaye mu mutwe we yarageze bari baziranye kuko we yari nka murumuna we yewe bari baziranye ku buryo iyo yazaga mbega yarambwiraga ati Eugenie yadusuye. Na bari rero bana bo bari bato cyane ntabwo bari bazi ntabyo bari bazi. Ariko mbega nazaza kuko ubwo ngubwo urumva ahabaga hari ikiraka cyo kubaka. Ubwo niho nirirwaga. Aza gutaha nimugoroba njya mu yindi mirimo urumva ko bari n'abatoya. Ndi muri iyo mirimo kugira ngo ejo nzagende yibura mbasige niba ari ukubamesera nkamesera nijoro niba ari ukubakarabya nkabakarabya nijoro ubwo ngubwo ejo bakaza no kurara ntetse ibyo bagomba kurya n'ibyo bazarya bavuye ku ishuri n'akaza gakingura akahana bari umunabe mbega n'ubwo buzima twarimo urumva ntibwari bunyoroheye ntabwo bwari bworoshye buriya na mpazi nayikozemo mpazi urayibona mpazi yego yego nayikoragamo mvuye mu gatsata kandi nkazinduka nkafata igipande cyanjye nkagitanga mbere ko hari igihe wakererwaga ukaza ugasanga hari undi waje akageza ukaba wabi cyangwa bakakwirukana wagize kuba wazindutse ugize kuba udakoze ugasubira ubwo rero nazindukaga mbega nakoraga uko nshoboye kose nkarara mbirangije nkazinduka njyayo na hano i Remera Regina Pacis naho buriya narahubatse naho ruriya rusengero rwavuye muri fondasiyo kugeza hejuru ndukoraho na wari umuyete aho nari umuyete yego ntabwo ubuzima bwari bworoshye ntabwo bwari bworoshye ariko njye nabonaga bunyoroheye nabonaga nta n'icyo buntwaye kubera umunyenga wa Yesu ariko Yesu umenya atoroshye Yesu ntabwo yoroshye umenya ko ari ibidashoboka byose cyane yego wawukora kumva nta kibazo na gito ufite uko yampaga imbaraga se yego n'itafari ryegeze kumanuka kuri iriya Regina Pacis n'inyikubita mu mutwe ni ukuvuga ngo icyo gihe ikintu natekerezaga aho ndi hose natekerezaga abana banjye kubera ukuntu nabonaga impfubyi zakubiswe impfubyi wasangaga ibaye muri uru rugo kandi igakora ariko baba babonye undi umusimbura bagahita bamwirukana batitaye ngo ni umukobwa arara hanze ni umuhungu agiye kuba mayibobo mbega ukabona ubuzima bw'impfubyi burababaje noneho nkavuga ntese buriya mpfuye abana banjye bamera bate nahoraga numva ntekereza ngo abana banjye mpfuye bamera bate ariko nkavuga ngo Yesu yabarera ariko nkareba urumva ntibari bakamenya Yesu ngo yibura yabarera urumva imiryango bari kujyamo sinzi uwari kubakira nahoraga rondera abana banjye mfite ubwoba bw'uko bashobora guhura n'ibibazo nk'ibyo mbonaho hanze mama kwize karame uza kujya gutya rero vuba ahangaha nyuma y'igihe kinini cyane ntari nakibuka utari nakibuka yego uza kujya gutya wumva umuntu araguhamagaye oya ariko byagenze byagenze bite njyewe nagiye gusenga muri korona yego urabizi ko insengero bari barazifunze ariko hari ahantu umuntu yinyabyaga akagenda agasenga kuko yego
ugasenga uko wabonaga nta handi nta bundi buhungiro wabonaga ibintu bikomeye yego ndagenda rero ngeze ku musozi aho bita cyahera turasenze umukobwa tutanasenganye aje yirukanka aramfasha ati mvuka Uwiteka avuze ati hari umwana wagiriye neza uba mu mahanga iyo ataraja kugirire neza ataje kukwibagiza umubabaro ntengatekereza uwo mwana nkumva ntawe ndatangeze mu rugo uriya Cyusa ndavuga nti Cyusa rero ati ntihari umwana twigeze tugirira neza mu bana bagiye banyura aha ngaha kuko bagiye hacaga abana benshi cyane hari umwana wigeze kuba aha ngaha wibuka mu bana babaye uba hanze atoya arambwira ati wenda ati ni mama duhire nti mama duhire ko twabonanye turi abagore twese turi abapfakazi nti akaba yaragiye hanze Mama duhire se ko yari umugore yari umwana nti ni umwana munyibutse arambwira ati ntawe nzi kuko kandi nawe ntawe yarazi arambwira ati nyine tugumya ngo ndavuze ntewe ntisimbizi ntireka dutegereze iby'iyi Imana nta wamenye ibyayo nti ikora ibyo ishatse mu gihe gikwiye ntiwenda ubwo yaba yarahanyuze nibwo rero naje kumanuka mu gitondo ngiye mu mirimo yanjye kuko ubwo naje kuva no kwikara Yesu ampa kuba umupuranta ahantu ubuzima bwari butangiye guhinduka ubuzima nyine bwari bwarahindutse kuko urumva niba umuntu yavuye ku ikarayi ukajya kumupuranto yibura ubukaraba ukagize burya niyo wakaraba wagiye mu isima niyo wisize ikizinga cy'isima ntikikuva byatse bikuba ubuzima bawutoroshye ubuzima bugusaba kutireba ukareba icyo utumbiriye yego ngiye mu kazi kanjye rero mu gitondo nkimanuka nkigera kuri kaburimbi ku cyapa nteze umumama bita Mado ahita aza ati mama kwiza ati nari narakubuze shaka atari kusigaye ubake nti ni ukugendera ijoro nyine nkagaruka irindi ntungo ngubwo nuko bigenze ati none se mama kwize ikarabe ati wamenye amakuru ya Eugene ese jene wu ate jene wa wundi ati wabagana umunsi muhanda aranyibutsa ntende ndamwibutse ntese aracyabaho atabaho atubu ngo basiga ba muri Amerika ati yanditse igitabo atagushyiramo ukuntu wamufashije umva ajye basimbyibuka ati none ati wa munyamugisha we ati nta muntu urabikubwira nta muntu urabimbwira mpita nkubita agatima ka wa wundi wampanuriye ngo ngiye kugirirwa neza n'umwana uvuye uri mu mahanga nagiriye neza ntabwo icyo gihe sibuka ya amafaranga 600 wamufashije ntabwo nayibutse ari umukene ntabwo nahise nyibuka ahubwo naje gusubiza ubwenge inyuma nibwo naje kuza kubyibuka ariko eje narabinyibutse yego nuko birakomeza ubwo madati hita umpa nomero yawe ati hanyuma nze kuza kuyoherereza eje ni kuri WhatsApp ariko se ubwo hari nko mu byo kwa kangahe kwa gatandatu arampamagara arambwira ati ni jyewe umuhungu wawe Bujene ntiyego mama nta makuru ati ni meza ahita ambwira uko yaje kuza kuba umuntu ubushyitse uko yaje kuza kwiga universite akayirangiza akajya kwiga mu Buyapani mbega ambwira ko ari muri Amerika ndamubwira nti nuko mama kuko nyine nawe urabyumva umuntu wari umpamagaye nawe urabyumva uko yabigenje ntabwo ndi kubyumva yabigenje ate yahise anyoherereza kuri mobile money ati iyo nomero ni iyawe nuko ndavuga ntiyamanisangira neza koko ndayibonye ndayibonye nuko nibwo nabibwiye rero uriya nti uzi ko ubwo nyine uko Amado yabimbwiye naraje ndabimubwira nti uzi ko bya bintu bigiye gusohora we ati byatangiye gusohora mobile money ako kanya ku muntu utakekaga utanibukaga isura ye yego nuko ubwo rero dukomeza kuvugana gutyo tuguma akamvugisha akampamagara akamvugisha tukavugana ariko arambwira ati
ndashaka kuzaguha impano ati ngukoreye surprise nkamubaza wambwiye ikintu uzamato yasinye kubwira kuko ni surprise yego ati kandi nukuzaye kugifata nyamagabe yego nyamagabe ntuza musanze imusanze mu majyaruguru se mu majyaruguru yego nuko ko rero ubwo yatangiye kubimbwira mu kwa gatatu ukwa kane mu kwa gatanu kuri 14 nibwo byasohoye yohereza imodoka turaza n'abandi bantu bamusengeye ngira ngo arabibonye ku nayibonye ku mbuga nkoranyambaga yego ko rero nanjye burya nagiye ntaza aho ngiye ntaje cyo yego mwabikoreye umusanze twabikoreye umusanze uvuye Kigali ujye gufata ibihembo byawe umusanze umusanze ntabwo byari ibihembo byari impano ibihembo se kuhembwa wa reka tubyite gutyo nuko ndagiye rero nibwo rero nagiye kubona mbona eje nubwo ngubwo nigiriraga ya telefone ya karasharamye ubwo nibwo nagiye kubona mbona ati cyusa mpagarara ubwo yari yambwiye ngo nzazane na cyusa na Solange umukobwa wanjye ubwo twaragiye rero nibwo ibirori byatangiye uko byari byateguwe niko nagiye kubona mbona bazanye ikamba cyose arari nyambitse mu kigo cya uje ni kuko adahari mbona azanye ariringira arari nyambitse mbona nyambitse n'iryo mu mutwe niba arabibonye nari mfite ururabo rurabona ruherukaga kera cyane nyine nawe urabyumva uri umugeni ugize gutya noneho urahagaze n'umuhungu wa Eugene utahimukaga umva yego numva ndishimye numvise ngari ibihe bya kera by'ibyishimo wenda ntabwo ndaza gusoma ibihembo yaguhaye kuko ndabifite narashakashatse ndabibona yego ugize gutya uhawe ibyo bihembo byose ukorewe iyo surprise ntabwo tavuga ibihembo babanje kwambika ikamba uhawe ururabo wambitswe ako gasharipe kanditswe ngo Queen Margarita 2022 iki gihe mu mutima umva gomeze ute umva hari ahubwo nza kuza kuba ndwaye umutima kubera ibintu bari bantunguje ntakekaga mba narahise nikubita hasi mba narikubise hasi nza kuza kuba ngira ikibazo cy'umutima kuko hari igihe ibyishimo bikurengana ukabura icyo ukora ndihangana ariko nanga kurira muri kamera nurese mbwira iyo watekerezaga ko ibi byose biri gukorwa kubera amafaranga 600 wahaye Eugene Uwimana wari umukene akaza kugira uburyo nawe ahindurirwa ubuzima akaba ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari ukuntu ameze watekerezaga iki ku buzima numvaga burya ubundi numvaga kwanga gukora neza ngo ukirebaho ngo ni dukeya tugabane nuko umuntu musanze cyangwa se ndutumuharira uti wenda jyewe nimugoroba cyangwa ejo nzakorera utundi ko we yari agiye ku ishuri jyewe sigaye mu rugo kandi ngikomeje imirimo yanjye byaguteye amarangamutima ariko menshi cyane byanze bikunze ndakubwiye ngo narishimye cyane narishimye nongera gushima Imana wigera gutekereza ko iki kintu cyakubaho ufashije umuntu muri ubwo buryo bwa bwishozi wari ufite buke nkubwira ko ntari nakibyibuka ibaze ntabwo nari nkibyibuka uziko ibyende bavuga ngo gira neza wigendere ineza iza gusanga imbere yego ugize gutya rero wumva ya neza nayo gusanze imbere mbona ibintu birage reka mpita mbivuga ibihembo kugira ngo umuntu ikutwumva bibe n'isomo rikomeye cyane by'umwihariko ku riburi munyarwanda ndetse no ku muntu wese yaba umunyarwanda yaba umurundi yaba umukongomani yaba umugande wumva ikinyarwanda uri kureba ino nkuru yanjye ibihembo waje guhabwa bitewe n'ayo mafaranga 600 uburyo ubwo bufasha burya tujye tuvuga ngo ni amafaranga 600 ntitukayumve nk'amafaranga make yari menshi kuri mama Margarita kuri mama Kwizera ariko nanone navuga ngo yatanganye umutima mugari ibihembo eje ni yaje kuguha yego gusanirwa inzu yawe utuyemo yego
icyo kintu cyabaye ikintu gikomeye cyane kuri wowe. Ikindi cya kabiri, guhindurirwa ibikoresho byo mu nzu hakajyamo ibindi bishya, urumva harimo televiziyo, intebe, byose nta kimwe nana kimwe gisigaye. Yego. Ni ikintu gikomeye cyane. Ibaze wasaniwe inzu, uhawe ibikoresho bishyashya byo mu nzu, warasanzwe ufite televiziyo. Ya indi isanzwe. Ikiromba. Ikiromba. Wazajya mu flat. Flat rwose. Imeze neza. Icya gatatu ni guhabwa internet mu gihe kingana n'umwaka n'ikarita yo guhamagara no gukoresha kuri internet. Yego. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Amayinite aziko nahenda? Ndabizi. Urabizi? Ndabizi. Uburyo bukomeye cyane. Icya kane rero, bantu tutarajyanga, wari usanzwe gukoresha ibintu bya WhatsApp by'iki? Kandi nkubwira ko nageraga karasharamye. Karasharamye. Niyo mpamvu nawe nkubajije gutyo. Noneho ugiye guhita uhabwa iyo telefone warayihawe. Amayinite. Ku buryo noneho nta bintu byo kuvuga ngo ntujya kuri internet, ntujya kuri WhatsApp. Urumva ubuzima bwawe buhindutse. Mu buryo bukomeye cyane bite n'ineza yawe. Icya kane ni ukuzajya uhabwa ibizagutunga wowe n'umuryango wawe wose umwaka wose, amezi 12. Mama Queen, mama Queen, reka nkwite gutyo. Mama Margaret, mama Kwizera. Yego. Ni ukuri pe, Imana igira neza cyane, ihemba neza. None se ihemba neza muri cya gihe navuga ngo ubuzima butoroshye, ntawe wageze ukumva no kubona icyo kurya, kubona icyo ugabira umuryango wawe ni ikintu kikugoye. None uyu munsi ubonye uburyo uzajya ubona mu buryo bworoshye umwaka wose. Yego. Ntawe wageze ukumva birakugoye. Noneho mu gihe gikomeye cy'isoko rimeze nabi. Yego. Ibyo ushyiraho ni isoko rimeze nabi. Isoko rimeze nabi. Yego. Bigusanze mu bihe bikomeye. Natwe twese ubwacu biradukomereye. Birakomeye. Ariko bigiye koroha. Kuko Imana ibigize byoroshye. Wowe bigiye koroha cyane. Ikindi nanone Eugene Uwimana yaguhembye cyangwa yaguhaye impano. Yego. Wowe n'umuryango wawe muzatemberezwa muri parike y'Akagera ndetse na Nyungwe. Yego. Urumva icyo kintu? Ndabyumva kandi nari ntarahagera. Wari utarahagera? Nari ntarahagera. Abantu benshi cyane n'abajene ntabwo baragera muri parike ya Nyungwe, muri Kagera. Tuhumva gutyo. Abenshi tuhumva gutyo. Ariko ugiye narahageze. Tuhumva gutyo cyangwa bahumva gutyo. Nagira ubuntu nanjye. Urumva ugiye kuhareba. Uzi ubwiza bwaho? Ntabwo mbuzi. Uretse kubibona kuri televiziyo. Wa mugana wa rukure ndahagukumbuje. Yego. Ikindi nanone ubwo ngubwo ubu ngeze ndagenda mbirezima, ntabwo ni byinshi pe. Icya gatandatu ni ukuzasohokera muri imwe muri hoteli zihenze kurusha izindi mu mujyi wa Kigali. Yego. Imwe muri hoteli zihenze kurusha izindi mu mujyi wa Kigali. Yego. Si buri weekend? Yego. Buri weekend kupa ko umwaka ushize. Uzajya uhinduranya. Ubwo Yesu azajya anyereka niho nzajya. Uzajya icyo. Nese umbwira. Urumva ubuzima utahindutse kurenza guhinduka ahubwo. Ubuzima nyine bwabaye nyine bwabaye nyine bwabaye bwiza. Bwabaye bwiza cyane. Ni ukuri pe. Kubera Imana. Kubera Imana. Kubera Imana. Eugene ni imfura cyane. Kuzirikana na byo ni ikindi kintu kandi gikomeye cyane. Ntabwo ari twese tuzirikana. Ntabwo ari buri wese ushobora kuvuga ati kanakangire neza. Benshi duhita twibagirwa, ariko iyo ugize Imana uguhana n'umuntu uzirikana ni ubupfura. Yego. N'Imana irahari, ariko ni ukuba urifura uvuga uti nagiriwe neza, ngomba kwibuka kandi ngomba no kwitura. Kakantu gato cyane waba warakorewe ni gato, ariko ni kanini bitewe n'igihe byari bigusanzemo. Yego. Kuri mama Kwizera. Yego. Ariya amafaranga 600 buriya bufasha muhaye nibwo bushobozi wari ufite. Iyo ugira ubundi bigaragaza ko ari gutanga bwinshi. Hari ahantu ntabwo nsoma cyane Bibiliya, nanjye ningirwa neza wenda bizakunda. Ahubwo nava hano tubyumvikanye ko ugiye kujya usoma yibura ukajya ugeze. Abamo ubwenge bwinshi cyane muri Bibiliya. Nzagerageza pe. Ahantu ngo abantu bagiye gutura baza kubimbwira. Bagiye gutura, kumwe aza gutura niba ngo umupfakazi. Umupfakazi. Atura urukuta. Ubanza ari urukuta. Yego. Yesu abirebye aravuga ngo
uriya mupfakazi yarushije bose gutura kuko yatuye cyafite ariko bari abatuye ibyo basaguye yego birashokore no mu bantu bafashije kwa kundi jeune amufashije uwimana ukamwa byo ufite byose ni rwa rugero rwa Yesu yatangaga yego bitubere urugero natwe twese tugire neza kandi tujye tumenya ko burya hari benshi cyane baba bakeneye ubufasha bwacu n'ubwo bwaba buto cyane twebwe turabusuzugura ariko buba bukomeye cyane kuri bo ikindi nanone hano mu bihembo uzahabwa kimwe n'umuryango wawe ndavuga wowe Queen Margaret cyangwa mama Kwizera wowe n'umuryango wawe bazakwishyura itike y'indege yego uzasohokera mu gihugu bazakumenyesha nyuma yego hano ntubirarenze abantu benshi cyane ntibarakandagira mu ndege ntibanayibona bayibona mu mafoto kuri televiziyo wowe bimeze bite mama umukirere wowe bimeze bite ntabwo mbyumva urabyumva nawe ibyo bintu bigutunguye yego wari wagiye mu ndege oya ntagurayijyamo abantu benshi ntibarayijyamo wasanga abantu bagiye mu ndege batuye mu Rwanda ari nka 3% by'abatuye Rwanda ni bake none ugiye kuba muri abo bantu bake bakandagiye mu ndege bagiye ku kibuga cy'indege ukajya none mu gihugu runaka mama Kwize n'umuryango wawe kugira ngo atazagera nunsemurira abana banjye barabanza barangiza kwiga yego ku buryo tusazaya tugera hano ngo bagombe kugera baza ushaka umuntu gusemurira yego iri juru si iringiri burya tukiri mu isi igiduhemba ariko ibyo mu isi byo nibyo mu isi ariko ibyo mu ijuru byo bizaba ari special nyine ntabwo turabibona mu isi nta kintu kiza mbona turabona mu ibyo tubona mu isi ariko mu ijuru hazaba ibintu bitigeze biboneka mu isi n'umunsi warimo ngeze ko ikindi kintu cyo kuvuga ngo urajya mu ndege ni igihembo gikomeye pe cyane ni igihembo gikomeye harya nta mundi nta kindi nibagiwe wenda tutarajye mu byose na telefone na miliyoni yego yaguhaye kugira ngo ushake icyo gukora ubuzima buhinduke n'ukuri pe ibi ni ibihembo bikomeye cyane ni ibihembo bidasanzwe wenda tutajya no mu bindi byinshi cyane tumaze kuvuga ibintu bihembo byose uzahabwa hari indege hari gusanirwa inzu hari ibikoresho hari internet hari gusohoke muri hoteli ikomeye cyane no mu mujyi wa Kigali wifuza muri buri weekend yego muri buri weekend hari kurira indege ukajya mu gihugu uzamenyeshwa ugatembera ukareba ibyiza by'isi mu mutima wawe muri wowe muri kano kanya nka Queen uri Queen muri kano kanya kuko urabikwiye warabikoreye kubw'ubwitange wumva umeze gute nanjye numva mbega byarandenze umva byarakurenze umva byarandenze uzibona gute ugitekereza gute ukimara kumva ko ugomba no kujya mu ndege ugatembera mu gihugu cy'amahanga nyine ntangira kwitoza kuba umusirimukazi ukimara kubyumva ukumva mu bihembo bavuze yego bashyizemo n'icyo kintu mama Kwize ni ikintu gikomeye yego n'ukuri pe ni ikintu gikomeye n'abantu ba Miss ntabwo wajya bahembwa icyo kintu ndabizi ariko ugize gutya nawe bashyiramo icyo kintu muri wo wumvaga umeze gute bakimara gusoma icyo kintu aho nabonye mbona ugize amarangamutima azamura amashimwe yego uzamura amashimwe yego urumva atari byo gushima Imana yego mu mutima we hari hameze gute icyo gihe rero umutima wanjye wari wishimye so urumva n'ubundi igihe mpora nishimye burajye mpora nishimye ibihe byose nta kintu kijya kimbabaza ngo kimare umwanya numva nta kintu gishobora kumbabaza ngo kimare umwanya kuko mpita mvuga ngo Yesu yarishyuye ubwo ngubwo nkamubwira nti ngarurira amahoro satana ntwariye amahoro ngarurira amahoro nubwo buzima niberamo kandi ugahita uyabona kandi ngahita nyabona ako kanya n'ukuri Yesu yagize neza akanya rero gira inama umubyeyi cyangwa n'undi muntu wese akenshi
ugiye gutyo ugasanga hari abantu bakugana bagusabaho ubufasha bagusabaho kubarengera mu gihe cyabo gikomeye yego nk'umuntu ukunda kubona abantu nkabo ngo rimwe na rimwe wenda akabirengagiza cyangwa ugasanga yasuzuguye ubufasha aba wamubwira iki umuntu ntakwiye gusuzugura icyari bufasha umuntu hari igihe umuntu ashobora guhura akakubwira ati ndashaka nabuze itike cyangwa ukabona umwana arimo ararira ikarita ye wenda bayagiye gushyushaho amafaranga ntibayamuhaye izo kazi kunze kubaho ukabona umwana ahagaze muri gare arimo ararira byabuze uwabwira iyo uri umubyeyi rero burya biba gusa kugira ngo wegere urebe umwana uti wa mwana we urarizwa n'iki niba ufite amafaranga ku ikarita ukamukorezaho agataha niba akubwira ko yabuze uwazaga kumutwara ugakora uko ushoboye ukiyaranja ku buryo uwo mwana niba ahari abana benshi baba bazi nomero z'iwabo ubu biroroshye ukamwohereza n'umuntu mukuru ushobora gukubitana umuntu ararwaye cyangwa se ararwaje nawe uri kwa muganga urarwaje aho nibya ubundi hari iki hari ijambo rivuga ngo kwera imbuto igihe gikwiye n'ikidakwiye kwera imbuto ntibigusaba kuba ufite byinshi kwera kugira neza ntibigusaba kuba ari uko uvuga uti niba ufite amafaranga umuntu akaba abuze amafaranga yo kwishyura umuti kandi uri aho ngaho ufite amafaranga ariko nturebe wa muntu ko akeneye umuti cyangwa akeneye n'andi mafaranga y'ikizamini bamutumye ejo bizamusaba kugaruka cyangwa ngo bigire gute ubundi hari ibintu umuntu agomba gukora atitaye urarwaye nawe ararwaye ariko wowe uramurushije umuhe umuhe ubundi ikintu cyo gutabara umuntu ubabaye ukugana ubundi byakagombye kuba inshingano gutega amatwi ukamwumva rero hari ibyo nsigaye mbona bavuga ngo basigaye ngo baryama ku muhanda ngo bagateka imitwe ngo kugira ngo baba ese ugira ngo burya aje kuryama ku muhanda kuko anezerewe yari kujya kuryama mu nzu ari uko afite uko ameze yego cyangwa se ari muri gara bamwibye itike arageze cyangwa usanze yahuye n'umutekamutwe ubundi umuntu wese yaba umwana yaba umuntu mukuru yaba uwambaye neza yaba uwambaye nabi burya ntawe utagerwaho n'ikibazo ahubwo icyo kibazo cyumve n'ubona ushoboye kugikemura uhita ugikemura utitaye gutekereza ngo uyu ni muntu ki ni umuntu kuko yaremwe n'Imana n'umuntu w'Imana ntabwo ari itungo utera ngo nirigende yego akeneye kuba nk'umuntu yego ubundi abantu bakwiye kwiyambura kuba umuntu bakagira ubumuntu bw'imbere utitaye ngo uyavuka avuka nawe niba ari umuvugana ikinyarwanda kikumvikana none asanga ari umuntu ubwo uri ku nzira atavuga ikinyarwanda ari umunyamahanga shaka uzi kuvugana nawe ubundi umubaze ikibazo afite nusanga uri bubona uko ugikemure ubundi abantu babi ubundi nta muntu wigira umuntu agirwa n'abandi ngo impamvu tutari ku isi twenyine ngo usange buri wese afite isi ye ni uko tuba tugomba kubana tuba tugomba gufashanya tuba tugomba nyine kubanirana mama Kwizera reka tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu muri kano kanya Jeune Uwimana wagire neza nawe akaba agize uburyo akwituramo kandi bukomeye cyane nk'uko nawe wamufashe mu buryo bukomeye cyane muri kiriya gihe wamubwira iki muri kano kanya muri aka kanya ari kukureba ikiganiro kukireba yego ikintu mwifuriza kandi Imana yarakimuhaye ariko igigumye imuhe amahoro imuhe kwibuka imuhe umunezero ntazagira ikintu kimukura kuri Yesu na kimwe icyajya kumukura kuri Yesu kijya kigenda kitaramugeraho ngo kimubabaze kuko ikintu kigukura kuri Yesu kiba kibabaje burya nabwo ni nawo umubabaro mubi cyane kutaba mu mahoro ya Yesu kutaba mu munyenga wa Yesu ubundi
Imana data wa twese imwegere kurusha uko imyenda yambaye imwegereye. Ndumva icyo kirahagije. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Reka natwe dusoze ikiganiro cyacu. Wabonye muri Sande Park? Jardin atari nziza. Abonye ni heza. Ya ni jardin nziza nayo rwose. Ubwo ni hamwe mu hutembereye. Yego. Tuzi kugutembereza tukweke n'ahandi amazi, ibiti byiza n'inyoni byose birahari. Urumva mukagiraho uzajya aharinze ahangaha. Byumvikane ko ahantu ho heza i Kigali, urumva uzajya no mu bindi bice bitandukanye by'igihugu bitewe na Yesu, bitewe n'uburyo Imana yabanye nawe, ukabana nawe n'abandi. Rero reka tugushime kubana natwe. Gusa ku giti cyanjye nkanjye ni ukuri Peto, gushimiye uburyo wabaye umubyeyi mwiza. Utari umubyeyi mwiza ku bana bawe gusa, ahubwo no ku bandi. Ejene ni urugero rwiza rw'umuntu wabaniye, ukamubera isoko y'ibyishimo, isoko yo kongera kubaho. Wamuhaye itike kujya ku ishuri, ubuzima burakomeza. Umushakira n'ubundi buryo bwo kugira ngo ibindi bikomeze mu buryo warufite, mu bushobozi warufite. Ntabwo rimwe na rimwe tujye duha agaciro ibintu, ariko iyo utekereje neza usanga ari ikintu gikomeye. Urumva ari ibintu byoroheje, ari ibintu bisanzwe, ariko biba ari ibintu bikomeye cyane, ko ntabwo twese twigeze tugira amahirwe yo gufasha no gufashwa gutyo. Navuga ngo ni ikintu navuga ngo gikomeye wakoze, kandi Imana ikiguhembere. Abandi bateri amigeriye abandi bati nanjye simfite uko nishoboye, kandi wenda gufite, ariko wowe muri buke warufite wakoze igikorwa gikomeye cyane. Imana ijye ibiguhera umugisha, kandi igukomeze, igukomereze no mu bindi bikorwa uri gukora bidasanzwe. Nibyo uteganya gukora, nibyo wifuza gukora, ikwagurira imbago. Na Eugene, Imana ikomeze imwagurira imbago, ikomeze imufashe mu byo arimo, ikomeze he gushima. Yego. Kuko gushima nawo ni umuco cyane. Ni n'impano yindi ikomeye cyane. Jeni ni umwana mwiza cyane. Ni ukuri pe. Ni umwana mwiza cyane. Ubundi reka nkubwire. Ubundi hari ibintu abantu bakwiye kugira ngo umuntu ukamukorera neza, ariko kuko turi mu isi ukaba wamukorera nk'agakosa gatoya. Akabiri kuba agaciro. Noneho nta agaciro. Yego. Bya bindi bya mbere wakoze. Ahubwo akagize agahora yibuka ikibi cyabaye, ariko ntibuka icyiza wakoze mbere, kandi aricyo cyari baze yo kugira ngo abe n'uwo ari we. Yego. Ubwo rero nkababwira abantu bameze batyo ngo umuntu aho kugira ngo ajye kureba icyo bapfa, ajye abanza areba icyo bapfana cyane. Yego. Ibyo ni isomo rikomeye cyane. Bapfana ko arama ko ari Imana. Ni umuntu nawe ukabona. Yego. Ya, ngai nguko. Mama Kwizera, twishimiye kuganira nawe. Mwakoze cyane kubana natwe mu kino kiganiro. Umunsi mwiza. Yego, namwe umunsi mwiza.